turabakiriye mu kiganiro The Barbara Show, ikiganiro gihuza urubyiruko n'abakuze kifashishije ingero nyinshi zifatika z'ubuzima zabasha kuduhindura ubuzima bwacu twese. Iki kiganiro rero tukaba tugamije kugira ngo twigire hamwe, twunguke ubwenge, tubashe kugira ibintu byinshi tumenya bitandukanye bidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Uyu munsi dufite umutumirwa n'inshuti yanjye, ndetse no muri iki kiganiro dufite yagizemo uruhare rukomeye cyane. Ni umusore yitwa Dolph Banza. Dolph Banza akaba ari umu graphics designer, ariko by'umwihariko ni umu engineer. Yagiye akorera ibigo bitandukanye muri graphic design, ariko jyewe imyaka tuziranye ni imyaka twagiye tunakorana myinshi. Namwigiyeho ibintu byinshi, namwigiyeho kwandika script. Ndibuka ko script ya mbere ya documentaire nanditse ari Dolph wanyigishije kuyandika. Dufitanye amateka rero, ariko by'umwihariko nuko yashoye imizi ye muri graphic design, akongeraho akantu kadasanzwe kitwa illustration. Illustration navuga ko ari akantu kagendana no gushushanya, arashushanya cyane. Kuba rero tumwakiriye uyu munsi muri iki kiganiro, jyewe ni ishema kuri jyewe kuko niwe wa designinze cyangwa se niwe wakoze logo y'ikiganiro The Barbara Show. Twaricaye dufatana umwanya tugira ibintu tuganira, arambwira ati reka nzatekereze logo yajyana n'ikiganiro cyawe. Akaba rero ari hano Dolph. Karibu. Urakoze cyane ko ntumira. Yes, ndanezere ko tugiranye kino kiganiro. Twabitekereje igihe kirekire. Ariko ni byiza ko byabaye. Yes, twabite igihe kirekire cyane. Tubitegura. So ni ndishimye cyane. Yes. Graphic design ni ikintu kimaze iminsi kivugwa. Abantu benshi bose barakubwira ngo graphic design. Graphic design ni iki? Abantu benshi bavuga design gusa. Yego, hanyuma hari n'abavuga graphic design, ariko uhereye kuri design gusa harimo ikintu gisa nko kurema. Ku designing ni ukurema ikintu. Hanyuma noneho warema ikintu, umwenda, warema ishusho, warema igishushanyo, ibintu byinshi cyane byose, kuko ni ikintu butangiriye hasi ukakigeza aho kigeze kandi kigafa gifite uburyo cyihariye. None iyo turi kuvuga graphic design, tuba turi kuvuga ibintu bijyanye no gufata amakuru, information, hanyuma ukayaha structure ku buryo yumvikana neza kurusha uko wapfa kuyafata biraho. Ariko ni graphic design kenshi ni ibintu bijyanye no kureba. Kandi tuvuge nk'iyo uri gusoma igitabo, ikinyamakuru, iyo uri kureba icyapa ku muhanda cyangwa umupira uriho akantu, biba byaraciye muri iyo process kugira ngo bigere aho ngaho. Yes. Okay. None se graphic design yatangiranye n'igihe cya computer cyangwa mudasobwa, ubwo abantu benshi batangiye kwiga kuri za computer cyangwa byahozeho kera? Design yahozeho ntago yatangiranye na computer. Ariko wakwibaza ngo ubuse yakorwa gite nta computer? Hari igihe buri gihe iyo haje technology itanga intera nshya mu kintu. Tuvuge ntago twari kugira Beethoven iyo hatabaho technology ya piano. Ariko design yo ntago yazanye na computer. Design yakorwaga mbere, bakoraga ibinyama muri 1900 na zeru. Icyo gihe hari ibintu bakora by'amatangazo by'ibinyamakuru, ariko uburyo babigenzaga bafataga bakandika n'intoki, bagakata n'amasizo n'inzembe, bakabipanga nka bimwe abana bakora muri gardienne, bakabifotora hanyuma bakaza kubyemprima. None ukaza kubona gihagaze. Ariko byose byabaga byakozwe n'intoki. Handmade, buri kantu. Ni ukuvuga ngo design yarangiraga uwayikoze yayitekerejeho. Ntabwo ari nk'uko wajya muri computer ugakina ntabwo ndi kuvuga ko atari byiza. Computer ni sawa, ariko iyo ukoze ikintu n'intoki hari uburyo ugitekerezaho.
kurusha uko technology kenshi guha ibintu utanateganyije ariko ukabishiramo kuko ubona ari byiza ariko ntacyo bivuze yego. Yes, Dolph Banza ni nyiri company ikora graphic design yitwa Inkstain. Inkstain bakora ibintu bijyanye na graphic design, bakora ibintu byinshi bitandukanye ariko harimo na illustration. Dolph, illustration no gushushanya. Yeah. Wabihuje ute na graphic design? So kubera nshushanya kuva nkiri umwana mbere yo kujya muri gardienne ahubwo gushushanya nibyo byatumye njya muri design. Kubera iyo ushushanya uba ubugenda ureba utuntu uburyo dupanze ugenda ugerageza kubifata mu mutwe wagera iwanyu ukabishushanya nkiri n'umwana gutyo. Ndibuka ndi ku ishuri muri primaire mu wa kane nkabona ifoto ya Mike Tyson nta utamuzi hanyuma uburyo yari imuritse inyuma hari umwijima nkabona iraryoshye nkavuga iyi ndaza kuyikora na big nkagera mu rugo nkagerageza nkabona ntagiri kuza nka yayindi ariko hari iyo icyo kintu cyo gukunda amashusho kuva kera kubera gushushanya rero iyo gushushanya ubihuje na computer bita biturika noneho bikaba ikintu harakantu uvuze nshaka kugarukaho gashobora gufasha urubyiruko rushobora kuba rurimo kudukurikira uyu mwanya gushushanya wabitangiye kera ntiwabireka gushushanya akenshi muri sosiyete yacu hari ubwo ababyeyi bacu bumva ko atari ibintu bihambaye nyamara birakura bikabyara ikindi kintu wabwira iki umujene ushushanya ariko iwabo barimo kumubwira ngo ugomba kugenda kwiga medicine cyangwa se ugomba kujya kwiga droit ibyo bidushushanya nta kintu bizatanga ya ababyeyi kenshi bakeka ko bazi ibyo bashakira abana babo kubarusha kuri ugiye ku gice cyabo wagerageza kubumva nta kibi baba bashakira iterambere nibiki agakosa bakora gusa nuko bavuga ngo turashaka gutera imbere uciyaha na niko gakosa n'umwana afite uburyo ashaka gutera imbere aciyahe kuko umwana n'umubyeyi baratandukanye nago arabo muri generasi imwe nago byoroshe ko ko bintu bihura hari n'imyuga mishya izababyeyi batayizi nko gushushanya iyo ntiba yumve maze bagasa nkaho bavuga ubusuzabaho ushushanya ngende ubu mu comptable noneho nagize amahirwe yuko mu rugo batigeze babibonamo nk'ikibazo baragushigikiye kuva kera urumwana baranshigikiye nago byigeze biteza ikibazo na kimwe ariko nza abantu benshi babiretse kuko iwabo batabyumvaga yego uyu munsi ufite company itwa Inkstain ukora graphic design ukora illustrations uri umucuruzi you're a businessman na animation Inkstain yavuye he anyway sinzi niba ndi umucuruzi I am the worst kuri business ninge wa nyuma ku isi inkurikiza flow nago yego nkurikiza flow bikaza gutyo ariko sinzi niba ndi umu businessman mwiza ibyo byo ntago mbizi wavuga ko uri umushushanyi mwiza yego ufite company rimwe na rimwe ukora ikintu hanyuma kikavamo company bitari uko wagambiriye gukora company ahubwo kuko abantu bakubanye benshi maze ugenda wagura team yego hanyuma byaza gutyo ukabifata uko biri ariko hari nabandi bantu bazi gukora business neza bayiha structure ariko ni ukuvuga ngo kugira ngo mbe mu businessman mwiza byasaba ko ndeka gukreya guhanga noneho ngomba kureba niba iminota maze mu ma email no mu manama iri wenda nka kimwe cyakangahe cy'iminota maze ndi gukora ibintu ndi gukora ndi gushushanya ndi ku designinga buri gihe mba nshaka kureba yuko iyo icyo gice kindi kitamize yego akazi mukora gafasha companies nyinshi harimo ku designinga logo nkuko nabivuze wampaye logo ya show yanjye hari nabandi mwagiye mukora nabo kuba designingira ibintu byinshi bitandukanye ariko nanone mukorana n'umuntu uzicyashaka
hari nubwo muhura n'umuntu utazi cyashaka mubigenza mute kuko hari companies Dolph urabiza hari companies uhura nazo wareba izina wareba logo wareba amabara wareba image izengurutse ibyo bintu byose ugashaka aho bihurira ntuhabone mubigenza mute hari iyo gitangira ni ngombwa gukora ibintu byose haraho ugera ukavuga ngo wenda reka nihe privilege yo gukorana n'abantu mbona basa nk'ababyumva niko ngiyewe niko mbigenza nago nkorana n'abantu bose nkora kubera yuko hari umu artiste ntagashaka amafaranga gusa ubushaka gukora ikintu kigukuza hari abantu ukorana nabo ntibagukuze yego hari giye bazana amafaranga ari kugomba kubalansa hagati yabaguha challenge nibindi bya necessity ugomba gukora kugira ngo ubeho ariko yutagize balance nziza ugwa muri mass production y'ibintu bitaza bidafite icyo bivuze muri mu rwego rwa design yego nagutinda ntabwo utinda muri ntabwo uramba okay next year twabonana tugasanga wenda uri nko gucuruza imyenda y'abana usimyenda y'abana na graphic design nyine kugira ngo umvishe ukabubivuyemo ukajya mu bindi yabi ubwo ni urugero I see what you mean ndabyumva okay companies cyangwa se abakora abafite ibigo by'ubucuruzi abafite ibigo bitandukanye bayobora hano mu Rwanda iyo urebye ukurikije akazi ukora ese ubona basobanukiye n'ikintu cya branding ikintu cya image ubibona gute icyo nzi cyo hamaze kuzaho impinduka uko ibintu byari bimeze mu myaka 10 ishize nuko bimeze ubu urabona ko abafite bitangiye kuza communication kera yafatwaga nka cya kintu umuntu wese yakora okay ukaba wafata umuntu wo muri finance ukavuga ngo bari ukora follow up ya documentary cyangwa ya poster ziri gukorwa ya ma billboard ngo ingwa rebe ni kubera yuko akora muri yo company wenda akibwira yuko afite bimuha uburenganzira bwo kuba ya supervisor aba designer icyo kintu rero nicyo nagitera stress imishinga twagiye dukora na yego hari email nigeze kubona umunsi umwe ngo Dolph dear Dolph the design is not good please improve iyo yari feedback ngo ntago ari nziza gerageza ku kongeraho nta nikintu na kimwe yavuze nago yavuze ngo ino myandiko ino foto ano mabara ino size yaravuze gusa ngo ntago ari nziza gerageze aho rero biragora ntago ubuza ufatira ikintu kuko ubukeneye iyo umuntu aguhaye akazi ko gukora design araguhereza information maze wowe ugakora draft draft ni nko kumwendereza kugira ngo urebe ikimuvamo uburebe uburyo akubwira hari rero witukubwira ngo hano nago nagize hano se twagira gute hano twagira gute noneho uwo nguwo ujya ku kantu ku kandi abafite aho ari kukujyana bituma umenye ko umusubiza aha wa wundi ukubwira ngo gerageze ubigire byiza ni ryo jambo rya mbere riri vage ku isi like byiza yego ntacyo rivuze image ya company ifite ingaruka zikomeye kuri company kandi muri image harimo ibintu byinshi ni iki wabwira umucuruzi ufunguye company urabizi umuntu aragenda muri RDB agafungura company ibya logo ibya branding ibya positioning donc uko yi plus site bikazaza nyuma hanyuma wakumva okay sinafunguye company simfite igishoro ikindi nkeneye munshakira umwana unkorera ka logo ugasanga company ayikubise mu mazina ye ntibijyanye n'ikintu agurisha ntibijyanye na service atanga cyangwa
wabwira icyo umucuruzi urimo urafungura company muri RDB ubunona kugira brand niba mfunguye company nkaba ntangiye buriya company ufunguye ni wowe ni igice cyawe gikomeye ni urubuga rwawe rwa expression yego ugomba kurwubaha ibintu wakora ugomba kurwubaha kubera ko niba ufunguye company ubifitiyemo imipango yawe ugiye kuyihinzira igiye kuba ikintu kifite akamaro kawe mu myaka 10 iri imbere ikintu cyoroshye wakora ni ukuyihishusho ku buryo abantu bayimenya bamenye ibyo ukora bugira amabara yiranga imyandiko brand nibyo bita brand urebye brand nago brand iyo uyica imbere buri gihe ubona brand nubwo utayitayeho iyo itijya muri psychology psychology yawe itikomaho ira wowe irakurenga ikajyamo ku buryo next time nubu uzaba ufite amahitamo atatu yo gukora ku kintu uzafata ya indi wacagaho wibwira yuko utanayitayeho niyo uzafata niyisa nkaho iri kuguha trust hari icyo kintu rero dushaka iyo dushaka service cyangwa ikintu tugura ubushaka ikintu wizeye noneho brand ikora icyo kizere hagati yawe na company kuko company ntago ari umuntu ni ikintu kiraho n'abantu benshi nago rero nabona wowe cyangwa undi muntu ahubwo mbona icyo kintu and uburyo bumwe gusa mfite bwo kukibona ni brand kandi hejuru ya brand hari logo biratandukanye brand na logo biratandukanye hari kindi kintu njya nkunda kubona umuntu ashobora kuba afite logo na brand biraho ariko akenshi ntago tujya tuba consistent ntabwo duhozaho ugasanga ntibiri strategique ukuntu dukoresha logo ukuntu dukoresha brand colors amabara ntibiri strategic ntabwo bigambiriye kugera ku kintu muri communication cyangwa se mu buryo utanga amakuru kandi ntibinahozaho ibyo bigira ingaruka yihe ku mucuruzi nyiri yo brand na nyiri yo logo bikwereka biguha icyizere gike niba abo batashoboye gukora ibintu byabo neza ni gute ngiye ngomba kubizera ariko nicyo kintu gituma iyo ubonye imashini iyo ugiye kugura laptop ukabona zimanitse iriho apo ibikubye inshuro ebyiri izindi zose uza kuhasanga kandi ubutaranayifungura ngo wenda unarebe ibindi bintu byiza ifite bitumi ikubye kabiri izindi ariko abantu bose niyo bashaka ya kubera ikize kubera bafite bizera apo ni apo kuva imyaka yose ifite uburyo ikora ibintu byabyo biri byoroheje koresha umweru n'imyandiko y'umukara nta bintu byinshi ariko abantu bose niyo basanga kubera niyo bizera buriya rero bayizera mu bintu muri communication zindi yagiye ikora ikindi kibazo nshaka kukubaza ni ikijyanye na illustration yawe njya ndeba ibintu ukora ibintu ushushanya birimo umuco cyane birimo ibintu by'amateka birimo u Rwanda kare nabonye kuri Instagram wa postinze akazu ko mu giturage n'ibiki byose harimo ikintu cya Kinyarwanda cyane ese ibihangano byawe byakirwa gute iyo birimo ibintu byo mu Rwanda cyangwa se ibintu biri western biva hanze iyo harimo iyo iyo umuhanzi uba ugomba kuvuga ibintu bikurimo biri iruhande rwawe ikiza ni uguhera iwanyu ibintu by'iwanyu ukabyumva maze ukaba wahimba ururimi ruranga ibihangano byawe ariko ugendeye ku bintu ukunda ibintu waciyemo ibiki ni nuko bigenda niyo mpamvu rero umu designer w'umunyarwanda
mu kazi ke hakagombye kugaragaramo identity ni ikintu gikomeye cyane yego cy'ikinyarwanda rero amazi yo mu Rwanda ari hariye nkiriya uri kuvuga iyo ngiye mu ntara tumaze igiye mu ntara turi gukorayo nagendaga ndi kugenda mfotora amazu nkari ya mfite uburyo birantangaza ku buryo bakora utudirisha dutoya tumeze nk'uko ari kugira ngo umwuko uhite gusa ariko ni hari uburyo nyakunda iyo ndi kureba ari amazu mbona ameze nkaho yashushanyijwe n'umu artiste kurusha uko ari umu architect kubera uburyo ameze niyo mpamvu mfite connection kuri yo ubu niyo ngiye gushushanya cyane muri no minsis njya nibwira ko nkeneye gukora exposition y'amazu ya Kinyarwanda ariko yo mu misozi ya kure kuri ya Dolph ukeneye gukora exposition y'ibintu byinshi ufite jyewe ndakureba kuri Instagram nkareba utuntu ba wakoze creativity ibirimo nkabona ko birimo buhanga na ikindi kintu ushaka kubaza ni ikijyanye n'aba graphic designer ni gake ntago mvuze ko bitabaho bibaho ariko ni gake uhura no mu graphic designer mukumvikana ibintu swata kabiguko wabisabye kandi akabiguhera igihe kuburyo akenshi usanga abantu bakunda kugirana ikibazo n'aba graphic designer ariko si bose sinavuze ngo ni bose ikibazo gikunze kuba iki hari akazi kenshi ka graphic designer hari icyo kibazo kiba mu bantu bose baba freelance abantu bikorera kubera yuko akazi kabo ntago kari nago kanditse ngo kwa gatatu nzakora ibi kwa kane ubuhora n'umuntu no munsi akaguha ibintu ndeje akaguha ibindi noneho bose haba hari pressure yo kubabwira igihe kigufi uzabikoramo kubera competition hanyuma ibyo rero bivamo kubesha si ukuvuga ko baba babigambiriye ariko birabarenga urahari gyunanirwa ukajya kuryama byanze nakazi ko guhimba nago wagakoruta unaniwe biranga na guhimba rimwe na rimwe hari giye umuntu akubwira ngo ndashaka logo mu munsi umwe ukibaza hiva ego na ukibaza hiva hari hari umuntu wavuze ngo art ica muri twe nkaho turi nka vessel yitwaye ntago tuzi ahiva uricara gusukumva ikintu kirara none ni nkaho wowe uri inzira iguciyemo uko ugenda rero ubona ibintu observe ubona amabara ubona ama shape ubona ama texture ubugenda yuri umu artiste niyo mondo uba wiberamo ubugenda ukora ureba amabara uri kugenda ubigereranya noneho bigenda bikujya mu mutwe none igihe uhuye n'umuntu akaguha igitekerezo cyo kumukorera ikintu ubufite iyo stock yose wabitse mu mutwe wawe noneho uburyo byivanga bikakuvamo nawe ntago ububizi rimwe na rimwe ushobora no kwicara kuri computer uri gushushanya cyangwa uri kudesigninga bisanzwe ukamara nk'isaha ukabona ikintu kiraje wagerageza gutekereza uburyo wabikoze ntunabibone ni nka kwa kundi utwara utaha utwaye uri gutekereza ugashida kugeze mu rugo ukavuga harya najene naho hari igihe bigenda gutyo usa nkaho uri muri trance bikizana hari ikintu kiri gisa nkaho kiri spiritual mu guhanga cy'umwuka yes kind of utazaho kiva ariko kigucamo yego ni nk'umuhamagaro simbizi ibyo uvuze nibyo ni nk'umuhamagaro nibaza ko hari abantu Imana yahaye izo mpano zo guhimba ibintu nawe ntabwo azi aho bimufatira ariko biraza akabyara ikintu noneho nka hari ikintu bigeze gukora muri experience imwe bafata abana bato abana bazi gushushanya bishobora kuba bitari bidasobanutse ku bantu bose ariko nkanjye gushushanya iyo uri gushushanya ikintu ushoboye kukigira
simple nkuko umwana akigira atigoye rwose ubu uri umu artiste mwiza Picasso niwe wavuze ngo umu artiste mwiza no umu artiste ukora nk'umwana noneho abana bazi gukora art kubera iko iyo bari gukora art nta pressure baba bafite baba bari gukora ibintu uko bije bakurikira flow none iyo kugenda ukuraje ndazama ama barrier nama censorship wihereza wowe ubwawe ugakora ikintu ukavuga ikintu kintu nkoze se aratekereza iki arakeka ko nasaze ugatinda muri utwo tuntu ugashiduka hari ikintu kiza wanze no kwerekana kuko kiri too revolutionary kagisiga munsi ntikizanasohoke maze ugatanga ibisanzwe bisa nk'iby'abandi yego niyo mpamvu umuntu ufite avance ibintu bye bitumvikana bikazumvikana nyuma umuntu wataye abandi uri gukora ibintu biri original ntago bikundwa kubera ko haba trend yo gukunda ibintu byinshi abantu bose bari kubona noneho wa undi wabisize uri gukora ibindi ibyo bitandukanye n'ibyo abantu bose eh bakavuga ngo ibi ni ibikise maze bakaba abantu ni cya kintu tugira cyo ku resista kuri change no muri art kibamo yego naneho baba ndi bashobora ku kutaresista change kuyemera gukora bakaba surrender akirekura yes. Akemera ibintu ko bije akavuga ngiyewe nibingi iyi style niyo ndi kumva imfasheho niyo ngiye gukora ariko sino style ko nta muntu yikunda ariko niyo yawe nuyikomeza haraba zayikunda kandi bazakomenyera kuri icyo hari challenge nki ari ibintu nkibyo aba artiste bahura nabo aba artiste uhora mu ntambara wowe nawe nibyo ushaka gukora naho ugomba kujya nibiki ni struggle yego guhimba no rugamba okay biragoye cyane ndabyumva dusoza ubutumwa bugufi umwana urimo urashoshanya ubikunze kandi yumva nta kindi yakora wamubwira iki umubyeyi w'uwo mwana nawe wamubwira iki umwana ushushanya ubu iki nicyo giye kiza cyo gushushanya kuko nge igiye nashushanyaga ndu umwana nari mfite bike nikaye n'amakreyo y'urubaho kubera ntagiye mu ishuri rya art nago nari mfite access kubindi ariko muri no minsi umwana ushushanya abona tablet nkizo akoreraho ufite amabara yose yo kwisimwa aho ngaho ntago nzaho birari kose ya ushize mama app ya byo gashaka na pen byakora hanyuma kuri YouTube ufite ama video utabara yerekana yigisha ibintu byose ushatse ntiwajya no kwishuri ukaba umunyeshuri wa YouTube noneho kandi gushushanya ntago bitinda ko utangira gukora kuko iyo uri mwiza umu artiste birigaragaza hakirikana kandi gushushanya bituma utekereza cyagiye wa mwanya wose aya masaha umara uri gushushanya uburi mu mutwe wawe uburi gutekereza ni ikintu cyiza cyane n'ubwenge bwinshi nago ari ubucucu nkuko bamwe babikeka n'ubwenge bwinshi ndemeranya nawe n'ubwenge bwinshi n'ubwenge bukabije yego uravuze ngo urumunyabwenge dole yes cyane okay umubyeyi ufite umwana w'umunyabwenge ukunda guhanga yakora iki wamubwira iki umwana w'umunyabwenge uravuga umunyabwenge ku ishuri guhanga umu artist umwana uramureka agakora icyo ashaka mu gihari cyiza kubera ntaguzi nshobora kukubaza ngo mbwira umwuga winjiza menshi ukawubura ntawo ntago ari umwuga winjiza menshi n'uwukora bitewe n'uko n'ubwi na how good how efficient ari ntago ari ushobora ntago ari umwuga ni n'umuntu niba rero ari cyo kinakora neza kurusha ibindi ukakimubuza uba uje gukora interference muri process uje guhagarika kandi yo process na yego kandi ntago uzayikurikirana kuko azagira imyaka 18 abe mukuru
agira inzira ye byaba byiza muvuganye muganiriye ukumva neza uko ibintu bimeze maze ukamenya niba ukamenya uburyo bimeze ukamwegera aho kumucyaha yego kuganira niyo solution yego Dolph urakoze cyane urakoze ku mwanya waduhaya turagushimiye kandi nungutse byinshi kandi nibwira ko nabadukurikiye bafite ibintu byinshi bungutse nkuko Dolph yabivuze yavuze ati umwana mureke ureke ku interfering reka kumubuza uwo mugambi ashobora kwinjiramo ukamugeza ku bintu byinshi kandi nta muguhemba menshi ahubwo ukora awukora neza awukunze ushobora kumuhemba menshi urakoze gukurikira ikiganiro The Barber Show nimba ukibonye kuri YouTube The Barber Show kora subscribe ujye ukomeza kubona amakuru n'ibindi biganiro byinshi bikomeza kuza nimba udukurikira kuri Facebook nimba udukurikira kuri Instagram komeza udukurikire turakwishimiye cyane no kuri Twitter muzajya mukomeza kubona amakuru ndetse ntimukasibe kureba iki kiganiro ku Isibo TV turabashimiye rero ku mwanya wanyu mwaduhaye Imana ibahumugisha